Yesu ashimwe bene data uyu ni mwarimu Valensi ukomeje kubategurira inyigisho zigambiriye guhindura ubuzima bwanyu. Icyo nabakangurira rero ni ugukomeza gukurikirana izi nyigisho kuko hari ibintu bidasanzwe Imana ishaka gukora mu buzima bwawe ariko biciye mu nyigisho irimo kugutegurira iciye muri twebwe. Kuko umwuka w'Imana uduha izi nyigisho aratwizeza ko abazazumva abazazikurikira ubuzima bwabo buzahinduka ntago buzaguma uko bwari bumeze. Kuko hari ukuntu Imana ifata inyigisho ikazishyiramo imbaraga zikiza kandi zibohora ku buryo umuntu wumvisha izo nyigisho ubuzima bwe budashobora kuguma uko bwari bumeze. Ibi ni ibintu bikorwa n'Imana cyane cyane ibi bikunda kubaho iyo ari Imana ihagurukije umuntu kandi n'izo nyigisho zikaba zarasengewe. Ni ukuvuga ngo hari iby'Imana ivuga nuko kandi tugomba kwizera amagambo Imana ivugana natwe. Rero iyi ni channel nshyashya yitwa Mwarimu Valensi TV. Ni channel izagicaho inyigisho zizahindura ubuzima bw'abazumva. Kandi ndakwizeza ko ugomba kugira kwizera mu buzima bwawe. Nuko uvuga ngo biriya bintu ubona Imana yakoresheje abakozi bayo ngira ngo wasomye Bibiliya duhereye mu itangiriro tukagera mu byahishuwe. Twagiye tubona muri Bibiliya abagabo b'Imana barimo ba Aburahamu, ba Mose, ba Dawidi, ba Yobu, ba Pawulo, ba Elisa, ba Eliya, bari abantu bose Imana yagiye bakoresha ibintu bikomeye kandi bidasanzwe. Ariko ndashaka nkubwire ko biriya bintu wabonye Imana ikoresha bari abakozi bayo wasomye muri Bibiliya nawe yabigukoresha. Icyo usabwa gusa ni ukwizera nk'uko nabo bizeye. Icyo usabwa gusa ni ukubaha Imana nk'uko nabo bayubashye. Ni ukuvuga ngo bamenye Imana barangije bamenye Imana barayizera barayubaha bakora ibyo ishaka. Noneho Imana nayo ibakoresha ibikomeye. Kandi umenye ko bariya abantu bavutse nk'uko wavutse, bariya abantu baremwe nk'uko waremwe, bafite umubiri nk'uko nawe ufite umubiri. Ni ukuvuga ngo ntaho batandukaniye nawe, yaba mu ivuka ryabo, yaba mu iremwa ryabo, yaba uko bakoze n'uko baremwe. Ni ukuvuga ngo byose ni nkawe neza neza. Bo gusa wenda icyo bakurushije ni uko bo bamenye Imana, wenda ushobora kuba utaramenya Imana, bo bizeye Imana, wowe ushobora kuba utarayizera. Noneho bo bakoranye n'Imana barayubaha, mu gihe wowe wenda wowe ushobora kuba udakorana nayo utayubaha. Ariko nawe uramutse uyizeye nk'uko bayizeye, ukayubaha nk'uko bayubashye, ukagendana nayo nk'uko bagendanye nayo, iby'Imana yabakoresheje nawe yabigukoresha. Ndetse wowe Imana ishobora no kugukoresha ibiruta ibyabo, kuko wowe ushobora kugira kwizera kuruta uko bagize, ushobora kuyubaha kuruta uko bayubashye, cyangwa se ukagendana nayo kuruta uko bagendanye nayo, ugasanga ahubwo wowe iragukoresha ibirenze ibyo yabakoreshaga. Ndagira ngo wumve rero ko Imana yiteguye kugukoresha ibintu bikomeye. Icyo usabwa gusa ni ukuyizera, ni ukuyubaha, ni ukugendana nayo, ni uguhagarara neza mu bushake bwayo, ubundi uzareba ibintu Imana izagukoresha. Ngira ngo wabonye ibintu Imana yakoresheje Yesu, wabonye ukuntu Yesu yakoze ibitangaza bikomeye cyane, ibitangaza birimo gukiza abantu indwara. Ni ukuvuga ngo Yesu Imana yakoze ibitangaza bikomeye cyane. Wenda ushobora kuvuga uti biriya bitangaza Yesu yakoze nuko we ari umwana w'Imana, ariko gusa nawe uri umwana w'Imana, ibyo byubimenye. Ushobora no kuvuga uti wenda Yesu ni Imana, nibyo nanjye ndabyemera. Yesu ni Imana yihinduye umuntu. Ushobora kuvuga uti rero niyo mpamvu biriya bitangaza yabikoze nuko ari Imana. No, none se Yesu arabeshya? Niwe wivugiye ngo uzanyizera ngo azabasha gukora ibyo nakoze ndetse no kurenzaho. Uzasome muri Yohani 14 ngira ngo ni umurongo wa 12, haranditse ngo unyizera imirimo nkora nawe azayikora, ndetse azakora niyiruta kuko njya kwa Data. Ni ukuvuga ngo Yesu arizeza abazamwizera ko bazakora imirimo yakoze ndetse bakaba bakora nirutaho. Bivuga ngo biriya bintu wabonye Yesu akora nawe wabikora, ndetse ugakora nibirutaho, kuko niwe wabivuze ngo uzanyizera ngo azabasha gukora ibyo nakoze ndetse nibirutaho. Rero nuvuge ngo nuko Yesu ari Imana, no,
nuvuye ngo nuko ari Imana niwe wivugiye ko ibyo yakoze n'abazamwizera babikora ndetse no kuruta kuko Yesu ntabwo abeshya. Rero ndagira ngo ugire kwizera n'abanzi bawe ushaka kuvuga ariko njye mfite abantu benshi bandwanya, mfite abanzi benshi cyane, ntabwo byakunda ko nkoreshwa n'Imana mu buryo bukomeye kubera abanzi mfite uko bangana. Imana irakwizeza ko uramutse ugendanye nayo n'ababisha bawe yabatsinda ku mugaragaro. Ni ukuvuga ngo ukurwanya yabarwanije Imana, ukugendaho cyangwa se uwaguhagurukira yabahagurukiye Imana, kuko ni ukuvuga ngo Imana ikurwanirira intambara zawe zose, abanzi bawe ikabatsinda. Rero ndagusaba ku kora subscribe kuri iyi channel nshyashya yitwa Mwarimu Valence TV. Ndagusaba rwose gukurikirana inyigisho zigiye kujya zitambuka kuri iyi channel. Ndagusaba rwose guhagarara neza mu bushake bw'Imana ugakora iby'Imana ishaka, ubundi uzareba ibintu Imana izakora. Sibyo, nyemerera gusa ukore subscribe kuri iyi channel yitwa Mwarimu Valence TV, ubundi ujye ukurikira inyigisho zigiye kujya zihatambuka, ubundi uhagarare neza muri izo nyigisho, kuko tuzavuga duhagaze neza mu bushake bw'Imana nta marangamutima. Ni ukuvuga icyo Imana ivuga, ni guhagarara neza muri Bibiliya tukayivuga uko Imana donko tukavuga ibintu uko byanditse. Ntabwo nta marangamutima yacu tuzazanamo, tuzavuga ibintu nk'uko Imana ibishaka cyangwa se nk'uko Imana yabivuze. Hanyuma rero nawe nubihagararamo neza uzareba ikintu Imana izagukoresha. Rero wenda ngiye kugusengera kuko ndabizi ko ibingibi Satani abirwanya, ngiye kugusengera kugira ngo Imana iguhe imbaraga igushoboze kugira ngo ubashe guhagarara neza mu bushake bwayo, hamwe no gukora subscribe kuri iyi channel, hamwe no gukora share ukajya ubisangiza n'abandi. Rega buriya rero iyo inyigisho zitambutse ukazisangiza abandi, ni ukuvuga ngo nawe urimo gukora umurimo w'Imana. Ari njye ubwiriza, nawe ufata inyigisho nabwirije ukazisangiza abandi, ni ukuvuga ngo twese tuzabona ingororano, kuko njye nabwirije ariko nawe ibyo nabwirije wabisangije abandi, hari abandi wabyoherereje. Ni ukuvuga ngo ubu nawe urimo urakora umurimo w'Imana ukomeye. Hari n'abatera inkunga umurimo w'Imana ugasanga barashyigikira umurimo w'Imana mu buryo bw'amafaranga. Abo nabo ni abakozi b'Imana bakomeye kandi nabo bazabona ingororano. Ni ukuvuga ngo uburyo bwose uzashobozwa bwo gushyigikira umurimo w'Imana uzabikora uko Imana izakuyobora. Ariko ndashaka nkubwire ko ibi bikorwa nubigiramo uruhare kandi ugakora iby'ijambo ry'Imana rigusaba gukora, uzabona gukora kw'Imana gutangaje mu buzima bwawe. Ibyo witaga ko ari ibibazo byose bizahinduka ibisubizo. Abanzi bawe Imana izabatsinda ku mugaragaro, kandi ngo nta kintu kiza azima umuntu ugenda atunganye. Muri Zaburi ya 83 uzahasome ngo nta kintu kiza Imana izima umuntu ugenda atunganye. Wumvise, mu byiza byose bibaho nta kiza Imana izakwima. Ngo kuko ngo yatanze umwana wayo ngo izawuzwa ngo izabura gute kumuduhana n'ibindi byose. Niba Imana yaratanze umwana wayo, ni kihe kindi Imana yakwima? Rero Imana igufashe kandi bane nawe. Reka nkusengere kugira ngo Imana iguhe imbaraga kandi gushoboze guhagarara neza mu bushake bwayo, kugira ngo nawe ubone gukora kw'Imana kandi nawe uzabe umugabo wo guhamya Imana mu bandi. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndagusaba kugira ngo ubane n'uyu muvandimwe, Mana ubane n'uyu mukozi wawe unkurikiye, umuhe imbaraga zo guhagarara neza mu bushake bwawe, umuhe imbaraga zo gukora ibyo ushaka n'ibyo ushima, ibikunezeza n'ibiguhesha icyubahiro, kugira ngo nawe abone imigisha utanga, abone kugira neza kwawe, kugira ngo azabe umugabo wo guhamiriza abandi ibyiza byawe, kugira ngo n'abatakuzi bakumenye, abakiri mu byaha babivemo Mana ishobora byose, kugira ngo twese hamwe Mana ishobora byose, hanyuma y'ubu buzima Mana ikiranuka tuzajye mu buzima bw'umunezero w'iteka ryose, ariko twarabonye n'imigisha utanga hano kuri iyi si. Ndagushimira rero kugiye kubimufashamo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.